Eje navuga ko ikintu cy'abakunzi ba Rayon Sports bakwishimira sekiteri zibanze zirahari kandi urabona ko zigaragara kuva inyuma urabona ko bafite umunyezamu mwiza Patient na ku mudefenseri ni ngo bamwita ngo ni Monsieur Propre so wareba Mediane Sef Richard Pape urabona ko bafite Mediane nziza aracyaburamo baracyavuga Haruna n'indi arahari nka yakinye baracyavuga Kevin Muhir atumvise ko azatangira imyitozo kwa kabiri urabona ko Rayon Sports irabura ya Elema iri danje imbere y'izamu kuko bari iratembera irasikirigera imbere y'izamu ariko urabona ko baracyabura wa muntu ushobora kuba yatanga igitego ariko urebye secteur kuva inyuma hagati impande zabo akimu cyangwa ganijuru ombaringa fitina ni wa wundi so urabona ko Rayon Sports uyu mwaka izaba ari nibona umutoza twaze tunabiganiraho kare ninabona umutoza uyikwiye uri ku yindi level bizafasha uyu mwaka Rayon Sports izabikomeye kuko uyirebye amashusho ukareba uburyo ikina icyo umuntu yabwira abakunzi ba Rayon Sports Rayon Sports izabikomeye nibura ubu noneho ifite amayeri mu muntu atavuga ko arababeshye nka Rayon Sports yakinaga ukabonamo nka Gomisi abafana bagataba babaye ariko at least yaba umwana ugiyemo yamushyiye mukuru ndetse na rekituma bakoze urabona ko match irangiye nta mukinyi mufana yaveba niba rombere umurenga barishimye sefu ibyo bamuzone gere kuba barishari nuko navuga ko ni Rayon Sports none tubonye itanga ishusho yuko rekituma z'uyu mwaka icyo ni cyenye naheraho zishobora kuba zizaba nziza kuruta izumwa iz'imyaka yatambutse nk'imyaka ine itambutse igisigaye ni ekipi igomba kwaga umutoza ndetse bagatangira kwitegura bahanganye cyangwa se bahanganye n'amakipe yane nka polisi cyangwa ape ikaze kuri Isango Star mu biganiro bitandukanye byayo by'umwihariko Isango Sports turi kuri Kigali Pele Stadium niho umukino wa ekipe ya Rayon Sports na Gorilla wabereye umunsi urangiye mu ekipe yose anganyije igitego kimwe kuri kimwe umutoza ya Bonga niwe mutoza mukuru wa Rayon Sports yavuze ko akiri byinshi byo gukora umukinnyi mushya nawe ibyo yasobanuye apart y'ibyo ngibyo cyangwa se ibyo ngibyo byagaragaye reka tujye noneho ku basanzwe bavuga imikino basesengura umunsi ku munsi turi kumwe na Mahoro Nasri ni umunyamakuru wa BNB FM Kigali ikaze ku Isango Star murakoze cyane Ravi umeze neza meze neza mumeze mute se mwebwe mu Budage muvuyeyo mugarutse Nyarugenge mwari mumeze mute mu Budage ubundi umupira wose aba ari umwe uretse uburyo ukinwa yego tuvuye mu Budage muri rero ubu twagarutse muri ma pre-season twaje no kwirebera pre-season za shampiyona yacu Rwanda Premier League urabona ko nibwo buzima ni ubuzima bwa siporo nibwo tubamo nyine aho iri turahakurikira amakipe amwe n'amwe burayi yakinnye Manchester zakinnye Tottenham zakinnye za Giro n'amakipe menshi ariko noneho uko iyo pre-season burayi irimo irakinwa ni nako no mu Rwanda barimo barakina umukino ubanjirije indi ni Rayon Sports Gorilla uguhaye iyihe sura uguhaye ikikora amakipe yombi ishusho umpaye nuko tuzaba dufite champion ikomeye bitewe na ritme pre-season zitangiriyeho akurikije n'ama recruitment amakipe yagiye akora Gorilla yirukanye abakinnyi 18 irasinyisha Rayon Sports yarata yirukanye nayo benshi cyangwa se atandukanye na benshi irasinyisha wabonye abakinnyi benshi bari mu kibuga mu by'ukuri ishusho ya mbere guha ntabwo uramutse uri umukunzi w'umupira utarubizi ko ari pre-season ushaka kugira ngo ni match ya shampiyona bitewe na ritme iriho bitewe n'uburyo abatoza basa nk'aho bari babigize hejuru so ni match nziza match nziza kandi biratanga icyizere yuko uyu mwaka dushobora kuzabona shampiyona ikomeye mu Rwanda rimwe na rimwe bavuga ko ari mikino cyangwa se abiri mikino ya tekinike cyane kuruta imbaraga Nasli ku mikino y'amakipe abiri yose azwiho gutambaza baro ndio ntabwo byari bishya ariko ibyo byombi ni ubihuza noneho haba guhanahana haba n'izo mbaraga akuri aya makipe niho tugarutse ubwayo kandi wenda nataratangira Nasli ni amakipe aza survivinga kuri ibyo byombi sinzi wenda biragoye kuko ahubwo twebwe mu Rwanda kenshi ubona ko dukina iyo muradukina umupira uri fizike cyane bitewe n'uko nk'hano mu karere usanga hari amakipe akina umupira woroshye wenda uretse twe n'abagande ubona ko dukina umupira w'imbaraga urebye nka match turebye hano yaba ku ruhande rwa Rayon Sports yaba ku ruhande rwa Gorilla
urimo circulation nyinshi abona ko yabakira sare abantu bamuzi umutozo utoza umupira wa tiktak ku ruhande rwa Rayon Sports niwe mwihariko wayo so umuntu yavuga ko tubonye umupira wiganje n'ibyo bintu byombi umupira w'imbaraga umupira wo guhanahana urimo possession nyinshi kandi umupira ikindi kintu nishimiye urabona ko noneho bagiye mu mupira uri moderne kubera ko ntabwo abatoza barimo bategeka abanyezamu gutera umupira imbere gutera kugira abadefense ngo badegaje umupira urabona ko batangira gukina bagasohora umupira bagakora build up nk'igitego Rayon Sports yatsinze twari twicaranye birashoboka ko abafite amashusho n'abazabona amashusho ku Isango Star gishobora kuzaba ari igitego babo cyakozwe nka passe hafi abakinnyi bose bagakora ku mupira so urabona ko imitegurire y'igitego aggressivité irimo iyi championnat izaba irimo imbaraga zihagije ndetse na technique byinshi cyane tuzabibona hanyuma noneho tugaruke kuri gikundiro equipe ya Rayon Sports abanyarwanda benshi bakunze ba sport mu Rwanda usanga n'ubundi bahuriza kuri equipe ngo nifite abafana benshi abafana bitabiriye byo no mashobiraza kugaragara ariko noneho mu kibuga tactically na equipe iri gutanga sura ki na equipe iri gutanga cyizere cyo kubakunze equipe ya Rayon Sports muri uyu mwaka ugiye kuza nubwo bakinnyi bose umutoza mukuru badahari ariko mu byagaragaye umunsi n'iki wabonye Je ne sais pas si ikintu cy'abakunzi ba Rayon Sports bakwishimira secteri zibanze zirahari kandi urabona ko zigaragara kuva inyuma urabona ko bafite umunyezamu mwiza Patient na ku mudefenseri ni ngo bamwita ngo ni Messier Propre nying so wareba Mediane Sef Richard Pape urabona ko bafite mediane nziza aracyaburamo baracyavuga Haruna n'indi arahari nka yakinye baracyavuga Kevin Muhir atumvise ko azatangira imyitozo kuwa kabiri urabona ko Rayon Sports irabura ya Elema iri danje imbere y'izamu kuko bari iratembera irasikirigera imbere y'izamu ariko urabona ko baracyabura wa muntu ushobora kuba yatanga igitego ariko urebye secteur kuva inyuma hagati impande zabo akimu cyangwa ganijuru ombaringa fitina ni wa wundi so urabona ko Rayon Sports uyu mwaka izaba ari nibona umutoza twaze tunabiganiraho kare ni nabona umutoza uyikwiye uri ku yindi level bizafasha uyu mwaka Rayon Sports izabikomeza kuko ubirebye amashusho ukareba ubugikina icyo umuntu yabwira abakunzi ba Rayon Sports Rayon Sports izabikomeza abafana bicare batuze sindi wenda uko twabibonye urabona ko haburamo ibintu bikeye hari umwataka w'umukongomani kanga utarajyamo urabona ko hasigaye nko kubaka secteur y'imbere ukaba wabona ko baba bafite ikipe ishobora guhangana mu mwaka kuko niba APR yarabatwaye igikombe ntabwo wakwiyubaka utiyubakira ku rwego rwa APR Football Club ko APR yariyubatse birasaba ko rero uko Rayon Sports irimo yiyubaka urabona ko yiyubaka ku rwego rwo guhangana na APR Football Club Nasli urakoze cyane ku gusesenguza ubwo twizere ko nk'uko wabivuze abakunzi ba sport abakunzi ba equipe hano imbere mu Rwanda champion igiye kuza nta kabuza n'ubundi bazenjoyinga nk'uko bisanzwe bazenjoyinga urabona ko ari ikintu cyiza bazenjoyinga umupira n'abanyarwanda bakaryoherwa murakoze murakoze cyane uwo ni Nasli no umunyamakuru n'ubundi w'imikino usanzwe atubwiye kwisura atubwiye ko mu kino nyirizina w'uyu munsi wagaragaye uko abiganiriye uko mwabuze kubirira ku mashusho ubwo nimwe nahanyo kureba ariko bareyo muryame mutuze uko biri kose ari gutanga icyizere ariko se wenyine turi kumwe na Olivier Dembaba ba no no nukuzu uvuga ngo ba de yarwanya romance gasha mukuru wawe rero buriya mwitanye amateka bamwita gara fatusi bimeze bite se arabasha cyane okay ni Dembaba no umunyamakuru wa sport ku Inyarwanda Inyarwanda Sports Inyarwanda TV Inyarwanda.com ibintu byose ufiteho bihuriye n'Inyarwanda ariko mu muzi cyane kuri za titre zikakaye nyuma ya Savio Inyamirambo yego Savio Inyamirambo ubeze igezweho neza Dembaba banze umbwire ubundi uramwihari ku wajute wenda ushobora kuba ari uwawe cyangwa ari Unyarwanda ariko tubona sinyatiri muri Dembaba n'umwihari ku wanjye mukuza wa nayo ntangiye kwandika ntabwo nakundaga ibintu byo kwandika nakundaga ibintu bya radio televiziyo nk'ibyo nyine
none bikintu cyatuma ibintu ukora bigira bisa nk'ibipika kwandika wabonaga ko umuntu just mu kwandika rero yatsinze apeli bibiri kimwe apeli yatsinze rero kimwe kubusa basanga ariko yabipostinze Clarisse yabipostinze kuvuga ndandika ibintu n'umuntu abantu babonye mu mukino haba mutuntu tuba turimo cyase umukino basanga ari ibintu biduprotege tubyirana nka Fiston ndatsinze igitego ni match ya mbere ufite igitekerezo ntano nagwaburamo nyine inkuru birashoboka birashoboka hari tunire tuba tubaye nyine tuba mu mukino cyangwa se tuhere wenda nk'umukino atari icyo wabereyeho umukino umunsi wenda wa shampiyona ni ibintu byinshi bituma wenda umukino ushobora kuba umutoza bakamwirukana none ibyo nibyo ukaba wabyinjizamo ariko ukabikoresha kuri titre kuko titre ni ibigize inkuru muri rusange bigutwara igihe kingana iki ngo uhitemo titre biroroha mba mfite nyinshi ahubwo biranyorohera kubera ko ni ibintu mba numva nyine nisanisha nabyo ubihoramo ni sport tujye kuganira Rayon Sport uyu mwaka wibonye gute iratanga icyizere cye ni ekipe nziza ariko igaragaza ko ifite imyitozo mike kandi umuntu yabyumva kubera abatoza bahari n'abakinnyi bamwe namwe ntibakoreshejwe mu bo benshi bari biteze nk'abaharuna ariko nibura urabona ko ku kigero iriho bakinnyi nabwo riragura na ekipe igomba kwikanira nabwo ku kigero iriho nibura ubu none ifite amayeri mu muntu atavuga ko arababeshye nkigi nka Rayon Sport yakinaga ukabonamo nka Gomisi abafana bagataha bababaye ariko at least yaba umwana ugiyemo yaba umukinnyi mukuru ndetse na reka ituma bakoze urabona ko match irangiye nta mukinnyi mufana yaveba niba ari umurenga barishimye sefu ibyo bamuzeho nibyo ariko baba ari shari nuko navuga ko ni Rayon Sport none tubonye itanga ishusho y'uko reka ituma z'uyu mwaka igihe cyo naheraho zishobora kuba zizaba nziza kuruta iz'imyaka yatambutse nk'imyaka ine itambutse igisigaye ni ekipi igomba guhabwa umutoza ndetse bagatangira kwitegura bahanganye cyangwa se bahanganye n'amakipe yane nka Police cyangwa APR umutoza tumubaza tuti sezo y'umwaka ushize n'uyu mwaka urimo urabigereranya ute abaye umutekinisiye cyane ati ntabwo nabigereranya kuko ekipe ntiruzura ntabwo biraza ariko wowe noneho Rayon Sport uyu mwaka washize yabanje uburyo yagendaga yiyubaka n'uyu munsi uko biri amakipe cyangwa se irimo kwiyubaka abareyo basabwe gukanda akanyenyeri gusa umusaruro mu kibuga urahari bo nibatangiye amafaranga kuko ikipe irabonera irahari muno mu defenseur uramubonye ni mu defenseur ubona kuri standard nziza yo hejuru niba ikipe irimo gufata umwanzuro wo kugarura safe ikagura umborenga ari amafaranga bitandukanye na rekirituma z'umwaka ushize kuko umwaka ushize navuga ko Rayon Sport bapfunyikiraga abafana barababeshya noneho yaje no ku isoko umwaka ushize barabeshyaga ndonyanga uri kugurunga umuntu ngo w'amezi atandatu abo bagiye bazana bikanga ariko kuri ubu ngubu ekipe nyine abafana babonye itaranamenyanye itarabona n'umutoza navuga yuko reka ituma zimeze neza abakinnyi babura nk'abo bamwerekeve babaha amafaranga n'abafana bo bakanda akanyenyeri uno mwaka ikintu navuga ekipe ya Rayon Sport ifite ekipe nziza cyane Shampiyona y'u Rwanda abakunzi ba siporo abakunzi b'umupira w'amaguru turaryoherwa cyangwa se baraza kuryoherwa cyane kuko uhereye kuri APR ukuntu irimo kwiyubaka na ekipe ihora muri shampiyona yo abo yakinnyi bo yakoresha n'ubundi ihora itanga test ekipe ya Polisi ifite imigurire nayo isa nk'aho yavuguruye yahindutse igashyira ekipe ya Rayon Sport yitsindira imikino ibiri abafana bakaba baraje ntabwo akunda ubundi bigomeza bikagumaho ekipe ikaba yashyushya shampiyona igihe icyo ari cyo cyose nubona amakipe nka Kiyovu Sport cyangwa AS Kigali zimerewe nabi ariko twazisimbuza Mukura cyangwa se Musanze noneho tukagumana ya competition n'ubundi y'amakipe ane ya mbere ibyo ni byo binyemerera ko n'umwaka buri mufana wa ekipe ahari hose zigize wenda za Bugesera zigarukira ku irembo bigoranye ukajya kubona nta mana igarutse mu cya mbere ariko izi ekipe nkuru yaba ekipe ya APR yaba ikipe ya Polisi yaba ikipe ya Rayon Sport ariko uko ubundi amakipe nyine abafana bayo barushaho kwishima bishimira nyine amakipe yabo ni nako urwego rw'agahinda rujya hejuru yego uko uwo mwaka niba nyine ubona ari mwiza ku makipe menshi yaritegura agahinda kaziyongera agahinda nako karazamuka kugeraho nk'umufana niba hari umufana wo kwa Polisi mwiza nyine uhari koko yatsindwa akababara sindi niba hari ariko yatsindwa akababara uwo muntu nabo uko reka ituma zimeze urabona ko yishimye ariko igikombe kibuze agahinda kaba rurushaho kuba kabi kuruta umwaka ushize kuko umuntu iyo afite ibitekerezo byo kwitwara neza muri shampiyona bikanga biri hejuru ariko yagira mu bikanga yari afite zo ku gikombe yajya muri shampiyona bikanga arababara cyane ubwo ni nako na pressure zizagenda no ku bayobozi n'abatoza n'abandi bose umunsi wa kane demba umutoza wenda turihutisha wenda tuzajya n'umwanya tubiganeho cyane niba umunsi wa shampiyona waragerega nko ku munsi wa cumi
tumaze gushyiramo udukuru cyangwa abatoza bamwe bagiye ya ntebe bicara bavuga ngo ishushye iracyashyushye cyangwa irakonje ubu noneho nibwo giye gutogota mu equipe mu Rwanda ubu biratogota ibu yatuye ntebe ubu yatuye kuko ubundi ku munsi wa kane yego mutoza amera bagiye sira kana mu kipe 15 yego ayo harimo ikipe iri kuruhira ubusa urumva tutazi ari gukora 16 ku munsi wa kane hari ikipe izaba yifuza kunibura bakuru bakaza bakagiye eh ku munsi wa kane mutoza amera zaba yagiye hari nka ekipe izifuza ko bakonje bakaba nka kumwe ruko kugura urumva kandi bitagishoboza ibyo nibyo biterwa nuko iyi ekipe zinyinshi zamaze kwibaka neza kandi zikomeye ejo bwo nareba ekipe ya Vizio abantu barimo baraye amahirwe kuba yagenda ariko bishobora kugenda ariko kuri tapi kwa hari umuntu wabivuze iri mu cyane Vizio nabonye no amutoza ni Vizio iri hejuru iyo ama ekipe rero yegeranye kandi ubona yubatse neza bituma hari ekipe ishobora kuba victime imara nk'imikino nk'ine taratsinda bikayiviramo ko wa mutoza ahita ashobora kuba yahita avamo Demba urakoze cyane murakoze cyane sana uyu ni Demba baratuganiriye twizera ko rero namwe mwaryohewe gahunda za Isango Star zirakomeza mu biganiro byayo bitandukanye YouTube channel kuri televiziyo kuri radio ndi Rabin Iman Isaac ibyo byose mwabonye amajwi y'amashusho biva ku bw'Imana bigize mu ruhare tumushimire cyane ubwo namwe twabwira tuti munogerwe na gahunda za Isango Star